Zana imbunda yawe. I need your shotgun, I need your shotgun. Bantu bakuru, imbunda ntabwo ari ukuvuga gun gusa. Erega sinzi n'impamvu mujya kureba filime ugasanga wicaye kuri filime ya Didi akakubeshya, bagahaguruka ngo yari nziza. Uzi ko genda reba nkavuga abantu babaye imbata, babaye inkoko cyane, inuma ziri aho zigenda. Njyewe ndakubwira, hari filime ntashobora kwicara ngo ndebe nk'iya Junior. Wayireba yarize, arakubwira akabisubiramo ukabyumva. Njyewe nyiri kukubwira, safe house yose irarindwa. Leta zitagira za safe house ni nka leta, ni nka Repubulika Iharanira ubu abaturage ba Zamburi ko muzetse. Oya, iki se, iki, eh? Ese mvuze nabi se? Ha? Repubulika Iharanira Demokarasi ya Zamburi, ndabirangije. Haza ko mubuze induru, ibi ni iki? Mwokapfa mwe mutazaneza abantu. Ariko muzi ko ba nimero baba buzuyemo hano. Ejo hari uwaje arambwira ngo yanga nuko tugukunda, mba naragukuruye ntigakururwe na Nyabutongo. Arambwira ngo yanga uranutse, niyo yankura si ibyubahiro. Arishima ngo oye yanga oye. Mwakoze kuza, bashiriwe munambaye nabi, murakapfa gusa. Mugende musigemo abambaye neza. Abambaye nabi barimo baragenda, bafite n'amabondo mabi, baryana nabi kubera ko nta mafaranga bagira. Murakapfa gusa, bambaye na bya boda boda. Dore uriya wajya ni ikibonge, kumbe n'inzoka. Abashiriwe murakapfa gusa. Abakire ndabakunda, mukomeze rata mwicare, turi kumwe. Imana ishimwe we, haleluya! Ndabakunda rwose. Impamvu nishimye ni ukubereye amagambo azamutse. Ubusurira bwanyu bushize mudafite amafaranga abeshya abo bicaranye ngo ngiye kwihagarika. Ubu abeshye ko ugiye kwihagarika, ugaruka kandi ushiriwe, ugende nk'ugiye kwihagarika. Ni yanga ndabakunda, kandi impamvu mbakunda murayizi mwebwe. Ndabizi impamvu munkunda. Ndababwira mugaseka, mugaseka, ntacyo mumarira.